Mana ciye bugufi muri uyu mwanya ndi imbere yawe, wowe rukiranuka ufite kumenya gutangaje no kurondora gutangaje. Reka mwami uyu mwanya urondore imitima yacu, kugira ngo mwami ukuri tugiye kwiga ni kugira mu mitima yacu twe kuburana ko, ahubwo mwami kuze kutwemeza, kwerekana ibyaha byacu, kuduhanaguraho ibyaha byacu, kutwemeza ibikwiriye ndetse n'inzira yo gutungana dukwiye gucamo. Mwami kutwigisha ibikwiriye byose ushima mu maso yawe. Urakoze mwami ko wumva gusenga kwacu binyuze muri Kristo gusa, ari we muhuza wacu n'Imana none n'ibihe bidashira. Urakoze, amen. Dukomeje twiga inyigisho ivuga ku mugaragu umunyamibabaro. Uyu munsi reka dusome Yesaya 53 umurongo wa gatandatu. Muri biri ijambo ry'Imana aravuga ngo, twese twabuyeraga nk'intama zazimiye. Nakunze rino jambo rivuga ngo twabuyeraga. Twese twabuyeraga nk'intama zazimiye, buri wese yanyuraga mu nzira yishakiye. Uhoraho yamugeretseho ibicumuro byacu twese. Muri Bibiliya yera baravuga ngo, twese twabibye nk'intama zazimiye, twese twabaye intatane, Uwiteka amushyiriraho gukiranirwa kwacu twese. Dukomeje kureba igisobanuro ndetse n'impamvu y'imibabaro ye ndetse n'urupfu rwe. Inde umugaragu w'umunyamibabaro ariwe Yesu Kristo, Imana muntu waje mu isi kugira ngo acungure abanyabyaha twebwe. Ng'ubuzima bwe uko bwari bumeze, ng'ubuzima bwe uko bwari kuzamera tugendeye mu gihe cya Yesaya bihanura, abyerekwa n'Uwiteka iby'umugaragu w'Imana. Icyakora nk'uko ikibazo kitangira kivuga, nta n'umwe warubyitayeho, nta n'umwe wabyitayeho, ndetse no mu gihe cyamaze kuza nta n'umwe wabyitayeho rwose usibye bake cyane. Twibuke ubushize nakomeje kuvuga ngo n'umwe wenyine ukiranuka, abandi twese turi abanyabyaha, abandi twese twaracumuye, abandi twese ntabwo twabashije kugera ku kigero cy'ikuzo ry'Imana cyangwa ku kigero cyo gukiranuka kw'Imana. Bityo rero ubwo twese tumeze dutyo, twahindutse abanyabyaha, twese dukwiye igihano cy'iteka kiva ku Mana, ari cyo guhanwa iteka mu muriro utazima i Gehinomu. Twese turabikwiriye kubera ko twese twakoze ibyaha. Yewe hano naho biragaragara cyane, sinzi niba muri kubibona, kuko hano bari kuvuga ngo twese twayobye nk'intama zazimiye, twese twayobye nk'intama zazimiye, cyangwa se twese twabuyeraga nk'intama zazimiye, buri wese yanyuraga mu nzira yishakiye. Uku ni ukuri, bavuze ngo twese, ntabwo bari gukuramo umuntu n'umwe, ni twese bavandimwe. Rero hari isano rikomeye hagati y'uyu mugaragu w'umunyamibabaro ndetse n'umunyabyaha, ariko nta sano na rimwe rihari hagati y'umugaragu w'umunyamibabaro n'umuntu wumva ko ari umuntu mwiza atari umunyabyaha. Nta sano na rike afitanye nabo, kubera ko uyu mugaragu niba mwakomeje kubibona yaziye abanyabyaha. Kandi niba muri kubibona ngo Imana yamushyizeho ibyaha, ubwo ni ukuvuga ngo niba ari ibyaha, ruvuga ngo ibyaha ari iby'abanyabyaha, ntabwo ibyaha ari iby'abantu b'abakiranutse. Ko umuntu wabakiranutse mu mibereho ye, uwo ngo nta cyaha nyine yaba afite. Rero Imana yamushyizeho ibyaha by'abanyabyaha. Mani magambo, icyamuzanye gifite aho gihuriye cyane n'uyu munyabyaha. Kandi si ukuba ari umunyabyaha, nawe ubwe arabishurwa akamenya ko ari umunyabyaha. Rero umunyabyaha utemera yuko ari umunyabyaha, uwo ngo nta sano na rike afitanye n'uyu mugaragu w'Imana. Uyu mugaragu w'Imana ariwe Kristo, yaje gupfira intama ze gusa, ni intama ze gusa. Niyo mpamvu hano umwanditsi ari kwandika Yesaya yavuze ngo twari tumeze nk'intama zazimiye, ngo twese twari nk'intatane, akoresha ikigereranyo cy'intama. Kubera iki? Kubera yuko turaza gukomeza kubibona yuko Kristo yapfiriye intama ze. Intama ze zimeze gute? Zazimiye, zacumuye nk'abandi bose, nk'abandi bose bari mu isi. Ni ukuvuga ngo ku bijyanye no gukora icyaha, aho bataniye bose ni bamwe bakoze ibyaha, ndetse ku bijyanye no guhanwa n'Imana bose ntaho bataniye, bose bakwiye guhanwa. Ariko Kristo yaje gupfira intama ze, ni we uzizi
yege ntabwo tuzizi zose we ngo ni ariko warazizi iyo tuvuze intama ze tuba tuvuze abantu bose imana yamuhaye imbere y'iremwa ry'isi yuko azabapfira kugira ngo ibyaha byabo babarirwe babone gukira kandi ngabo bose mu bihe bizaza bazagenda bizera bamwe bagiye bizera abandi bari kwizera abandi bazagenda bizera kuko nta ntama yiwe n'imwe izazimira burundu ahubwo izagarukira umwungeri binyuze mu kwizera iby'umwungeri yakoreye intama ze mwani magambo abazizera bose niwo ntama abatazizera ntago ari intama ko nta ntama nimwe izajya igahinoma nk'uko ibyanditswe byabitwereka yuko ku munsi w'urubanza ngazahagarara agafata intama akazishyira iburyo bwe hanyuma ngende akazishyira ibumoso bwe ihene rero abavuga abatarizeye abanze kwizera ukuri k'ubutumwa bwiza kuko abo ngabo nyine n'ubundi ntabwo bari mu ntama ze ntabwo bagiye guhorwa ikindi bagiye guhorwa ibyaha byabo yaba yose yarabapfiriye nabo bakaba barimbutse bari kuvuga ati uraturimbura gute kandi hari uwadupfiriye bityo rero ukuri kugaragara ko ibyanditswe byera turaza no gukomeza kubibona nuko Kristo yapfiriye intama ze kubwo impamvu ebyiri icya mbere ni uko abantu bose Imana yamuhaye ngo abapfire abo nibo ntama ze icya kabiri inyishyu yishyuye y'ibyaha byabo ntabwo Imana yahaga yabyishyuye ku bantu bose kuko abarimbutse n'abazarimbuka ntabwo bakajya kurimbuka kandi Kristo yarishyuye umwenda wabo Imana yaba agiye kubishyuza inshuro ebyiri ariko ubwo Kristo yishyuye ikiguzi cyabo rimwe ntabwo Imana yongera kubishyuza ikindi kiguzi kubera ko Kristo yacyishyuye bityo rero Kristo yishyuye ikiguzi gusa cy'intama ze naho zazimira kajana abandi bose ariko ziza amaherezo zizaza mu rugo turaza kubibona rero hano turi kubona yuko n'intama ze kimwe n'abandi bose nabo bari barazimiye bibereye mu byaha bose impamvu navuze ngo ni bose ni uko yaba ari intama yaba atari nabo ari intama bose barazimiye cyakoze intama ikintu kizigaragaza ni iki ngiki gitangaje turi kubona kuri uno murongo ikintu rero kizakugaragaza kuri intama y'Imana dore ngiki ni uko hano Yesaya ari kwandika aravuze ngo twese twayobye nk'intama iyi twese ari kuvuga ihura n'iyo twese yavuze umurongo wa mbere w'igice cya 53 ngo ninde wizeye ibyo twumvise twumva ubwinshi ari kwivuga ubwe n'abandi bantu bakeye mani magambo iyo ari kuvuga ngo twese nawe ari kwishyiramo no kuvuga ngo abangaba yaziye uyu mugaragu w'Imana ukiranuka ni abantu bamenye bageze igihe bakamenya yuko babaye bazimiye bakaboyera nk'intama zizimiye buri wese yishakira inzira ye ni ukuvuga ngo ni ibi bintu barabimenye neza cyangwa se ibi bintu bazagenda babimenya bose abo ngabo bari intama ze mani magambo ikintu gitandukanye umuntu w'intama n'utari intama ni uko bose barayobye bose bacumiye ku mana bose bakwigihano cy'imana ariko intama ngo zigira igihe zikamenya yuko zayobye ni ukuvuga ngo zigira igihe zikamenya ngo twarayobye kubera ko ibyo ngibyo ni imana biri kuzireshya izizana kuri kristo rero turi kubona hano Yesaya yandika ngo twese twayobye nk'intama zazimiye twayoberaga nk'intama zazimiye ni ukuvuga ngo ari kugaragaza ubuhanuzi bw'ukuntu we n'abandi bakeya ndetse n'abandi bazagenda baza nyamara nubwo nta witaye kuri ibi ngibi ariko bazagenda bamenya yuko bazagenda bamenya igisobanuro n'impamvu y'urupfu rwa kristo bihereye mu kubanza kwimenya yuko burya bwose bayobye aba banyabyaha bayobye bakaba intatane bayobye bakishakira inzira zitabaho hanyuma imana yo igashaka igisubizo cy'ukuri ariyo gufatirwa ibyaha byabo ikabishyira kuri umwe kugira ngo babashe gukira icyo kintu rero arimo arakivuga hano Yesaya yuko bake mu bihe byose bazagenda bamenya yuko ari abanyabyaha bacumiye ku mana bityo bakaba nta kintu kiza na kimwe kiri muri bo bakamenya yuko nyamara Imana yashyiriyeho uyu mugaragu wayo kuba ugenewe umujinya wayo kugira ngo abashe gukuraho icyaha ndetse n'urubanza rubariho bose ni iki ngiki gikomeye rero mani magambo umuvandimwe natangiye mvuga ngo uyu mugaragu w'Imana ukiranuka nta sano namwe afitanye n'umuntu wumva ko ari mwiza afitanye isano gusa n'abantu bamenya yuko hari abanyabyaha batabasha kwikiza ahubwo bakeneye ugomba kubakiza kubera yuko abo ngabo nibo yaziye
kandi nibwo buryo bwonyine bwo gukizwa. Ni ukumenya agaciro, kuko utaramenya uburyo uri umunyabyaha ntushobora no kumenya agaciro k'umurimo wa Yesu. Ntabwo byashoboka, ntabwo byashoboka. Niba wumva rwose utari umunyabyaha utabasha kwikiza, ukaba wumva ko uzi umurimo wa Kristo, icyo usobanuye yawubwira ngo wuzihe igice, kubera yuko ntabwo wakumva neza umumaro wuzuye w'urupfu rwa Kristo utari uburebure n'ubujyakuzimu n'ubuhenebere bwawe mu cyaha. Kuko uhita ubona ko nta bundi butabazi usigaranye usibye gutakira uyu mwami mwiza Imana yashyireho ibyaha byacu. Hano rero ari kuvuga ngo ni intama zazimiye. Ubusanzwe ubundi iyo tuvuze intama, ubundi intama ikintu zizwiho ni uko zigendera hamwe. Intama zigendera hamwe zikurikiye umwungeri, umwungeri azijya imbere nazo zikamukurikira, nuko bisanzwe bimeze. Rero intama zidafite umwungeri ziratatana, ntabwo zigendera hamwe, ziratatana buri yose ikajya ukwayo. Rero iyo bimeze bityo, nagira ngo ubwire ngo ibyo bintu aba ari bibi cyane, aba ari bibi cyane, kuko intama ntabwo izi kwirwanaho. Intama ntabwo izi kwirwanaho idafite umwungeri wayo, nuko bisanzwe ku bantu wenda baragiye, nuko bisanzwe. Intama iri yonyine ntabwo ibasha kwirwanaho, kandi ntibasha no kwiyobora ngo yigeze aho itaha, kereka hari umwungeri uyishoreye ayereka aho igomba gutaha. Rero iyo udafite umwungeri ntabwo zigendera hamwe, ahubwo ziratatana. Iki ni ikintu giteye ubwoba. Yewe, kino kintu tukibona no mu mateka yo muri Bibiliya, aho byabaye ku bwoko bwa Isiraheli ngo bagere igihe rwose nta muntu n'umwe ubashumbye, nta mwungeri n'umwe bafite, ngo noneho ngo buri wese ngo yikore ibyo ashaka. Mu bacamanza igice cya 21:25 ni uko dusoza inkuru y'abayisraheli tuyibona. Nuvuga ngo ni a terrible condition, ni igihe kibi bari barimo gikomeye, aho bari bamaze guhabwa abacamanza benshi ariko bose nabo bakananirwa, bose bakananirwa. Habaho yewe n'intambara hagati y'amoko y'abisraheli, abayuda barwanana, ababenyamini, abagideyoni, bose bararwana hagati yabo ubwabo. Ariko turanya tubona bibaye bibi cyane nka judgment y'Imana, nk'urubanza rw'Imana, yuko ngo basigaye nta mwungeri n'umwe bafite, ngo buri wese akikorera ibyo ashaka. Yari igihe cyose nta mwungeri uhari, buri muntu wese yikorera ibyo ashaka. Ibyo ni ibintu rwose bisanzwe, ariko ni ibintu bibi bibi cyane biteye ubwoba. Abacamanza 21:25 haravuga ngo ariko icyo gihe abisaye nta mwami bari bafite, kandi umuntu wese yitegekaga uko ashatse, nk'uko inkuru irangira batubwira. Hejuru yo kunanirana kose Imana ibagerageza kose bikanga, yarabaretse. Ibaretse rero ngo basigara buri wese akora ibyo ashatse. Muri kamere ya muntu ibyo ngibyo byakunezeza kuko uri gukora ibyo ushatse, ariko ibyo ngibyo byabazaniye ibyago byinshi n'intambara nyinshi hagati yabo. None nabo ubwabo batangira kwicana, kandi mbere bari barahamagariwe gukuraho ubwami bwose butumvira Imana. Aho kuko kutumvira Imana kwabo si gusa ubwami bw'abapagani ngo batere watsinde, ahubwo nabo ubwabo batangira kumarana, buri wese yakoraga ibyo ashatse. Ko nta kaga gakomeye cyane, nubwo Imana yakuretse, Imana yabaretse, buri wese agakora ibyo ashatse. Rero n'uyu munsi biratangaje yuko hano bavuze ngo buri wese yishakiraga intama ze, nako buri wese yishakiraga inzira ye, buri wese yigenderaga mu nzira ye. Ni nako uyu munsi bimeze bavandimwe. Iyo umuntu atarakizwa aba afite inzira nyinshi nyinshi, buri wese afite inzira nyinshi ari gucamo. Buri wese icyerekezo ni kimwe, ni gehinomu, mwirimbukiro. Ariko inzira ziri kubajyana mu gehinomu, mwirimbukiro ni nyinshi. Yemwe, hariho inzira miliyoni na miliyoni zijya mwirimbukiro, ariko hariho inzira imwe yonyine igana ku mwungeri mwiza, hariho inzira imwe yonyine igana ku Mana, ariko hari inzira zirenga miliyoni ziganisha mwirimbukiro. Rero buri wese yishyikiraga inzira ye, ibyo bintu rwose ni ukuri. Nureba muri kino gihe uzasanga buri wese afite inzira ye, n'abantu bari mu idini yewe aho batigisha ubutumwa bwiza, uzasanga nubwo bazi ko bari gushaka Imana, ariko buri wese ugiye umubaza afite igisubizo gitandukanye n'icyondi. Nicyo kintu kibigaragara, buri wese afite uburyo yishyiriyeho bwo kugera ku Mana, bwo kubonana n'Imana. Bamwe nyanumva ngo iyo bagiye kuryama ngo bisegura Bibiliya, kugira ngo bataza gutekereza bidakwiriye kuyisegura gusa pana kwisoma. Abandi bajya muri za kanyarira, abandi ngo basenga saa 9 z'ijoro ngo nibwo ngo Imana ibihari ngo niho babonera ngo ubutabazi ngo na feva ku Mana. Abandi buri wese afite utuntu twiwe, buri wese afite utuntu twiwe, ati njyewe sinyantura mu rusengero, ndagenda ahubwo ngafasha abakene ku muhanda, nibwo buryo numva bwo gukorera Imana. Abandi nyine buri wese asanga afite utuntu twe yagiye yishyiriraho.
abandi ni ukubaha bishop wabo cyangwa aposto wabo. Ibyo ngibyo bimeze nk'aho ari we ubagerera ku Mana, niyo nibwo buryo bwe bwo kubona feva yo ku Mana cyangwa se igikundiro ku Mana binyuze muri pastori we cyangwa se umushumba we nk'uko babyita. Buri wese usanga afite akantu ke ahagazeho yemye, undi ni mu masengesho yo kwiriza, undi ni ukujya ku musozi, undi ni ukuza gukoropa mu rusengero, undi yewe reka babwiye ni byinshi. Bimwe muri byo ni na byiza, ariko kubw'impamvu babikorana ikaba mbi, bityo bikabazanira kurimbuka. Yewe hari abantu beza batari abasambanye mu bikorwa, batari n'ababeshyi mu bikorwa, yewe bagerageza no kwigengesera muri sosiyete. Abantu beza rwose baba faithful, baba abizerwa mu ngo zabo, ariko ku munsi w'urubanza bazarimbuka. Kubera iki? Kubera yuko nubwo bagerageje gukora neza ariko baracyafite icyaha imbere y'Imana, kandi icyo cyaha ntabwo kigeze gihanurwa, ntabwo kigeze gihanwa. Niyo mpamvu bagiye guhanwa, kubera yuko nta cyaha na kimwe niyo cyaba gitoya gute imbere yacu kizaca mu maso y'Imana kidahanwe, kandi buri cyaha cyose imbere y'Imana gihanishwa igihano cy'iteka. Niyo mpamvu bikomeye rero, niyo mpamvu ari abantu twita ko ari beza bazarimbuka ari benshi, ni benshi rwose. Kubera iki? Kubera yuko hari inzira nyinshi zijyana mu irimbukiro, ariko akaba ari inzira imwe yonyine igana ku Mana, ni imwe yonyine, ni imwe yonyine. Niba rero ugiye gusobanura impamvu zawe zo kujya mu bwami bw'ijuru, ukumva uri kubona ibisubizo birenze kimwe, kandi ukumva ibyo bisubizo byose biri no kukugarukaho, nzakora, nzagira gutya, nzabigenza gutya, umenye yuko rwose iyo nayo ari indi nzira mu nzira miliyoni zijya mu irimbukiro. Kuko inzira yonyine ijya mu ijuru ni imwe yonyine, ni iri muri uyu mwungeri mwiza yonyine. Nubanguye mwungeri mwiza niwe nzira yonyine itujyana ku Mana, naho ubwo yarabyivugiye ngo ni njye nzira, ukuri n'ubugingo, nta ujya kwa data nta mujyanye. Nubanguye inzira niwe, ntabwo inzira ari njyewe nkore cyangwa nzagire gutya cyangwa ngo bigenze gutya. Oya, inzira niwe, niwe ubwe, the person, we ubwe Kristo niwe nzira. Nuvuga ngo abazajya mu ijuru bazajya mu ijuru kubera we, kubera we, kuko ari we nzira. Ni iyo mpamvu yonyine bavandimwe. Rero hano ari kuvuga ngo twese twishakiraga inzira yacu, twari dufite inzira zacu zigeza ku Mana, twari dushaka inzira zacu twakiriramo twese, uri wese afite iyi, kandi koko niko kuri nyine nkuko tukomeje kubibona. Ariko bavandimwe, ikintu gitangaje nuko impamvu buri wese agira inzira ye, nuko dufite n'uburyo gukiranuka, tubishyira ku bigero bitandukanye. Buri wese afite ikigero cyo gukiranuka cyiwe, no mu byo twirinda ibyaha usanga hari ibyaha twashyize hejuru n'ibyaha twagize bitoye, kubera yuko mu mitekerereze yacu twumva gukiranuka ari uko nguko. Nyamara nta n'umwe uzambuka ngo agere ku gukiranuka Imana ivuga, ko Imana ivuga gukiranuka ivuga ngo ni ugukiranuka nk'uko nanjye nkiranuka. Nuvuga ngo na bya bindi wita bitoya nabyo ntugomba kubikiranirwamo, no kwakunda ubeshye umwana ngo ndaguhe iki ngiki ntubikore wikimira, ibyo ngibyo nabyo ntugomba kubikiranirwamo. Uko ibikiraniwe muba wishe amategeko yose y'Imana, ubusuzugwa Imana mu buryo bwose, nk'uko Yakobo yabivuze igice cya kabiri murongo wa cumi. Mani magambo, kuba twege twese kuba abantu bagenda bigirira ibigero fatizo byo gukiranuka, bituma banishakira inzira zabo zitandukanye, kuko izo nzira bashaka ni inzira zituma babasha kugera kuri uko gukiranuka, kuri icyo gipimo fatizo bishyiriyeho. Rwango kuba buri wese afite ikigero fatizo cyo gukiranuka, bituma buri wese anashaka inzira yo kugera kuri uko gukiranuka, bityo inzira zikaba nyinshi. Ariko ibyanditswe byabivuga yuko ikigero fatizo cyo gukiranuka ni kimwe, ni Imana ubwayo, kandi nta n'umwe wabasha kubigeraho. Niba nta n'umwe wabasha kubigeraho rero, niyo mpamvu Kristo wenyine wabashije kubigeraho ari we ugiye kuba inzira yonyine tugeza ku Mana. Niyo mpamvu inzira leta isigara ari imwe gusa, kuko niyo yonyine idushyitsa kuri icyo kigero fatizo cyo gukiranuka Imana isaba. Ibyo bintu birakomeye rero, ariko ikintu turi kubonamo hano ni uko izo ntama nubwo zazimiye, nubwo zatata, nubwo ziri kwishakira inzira yayo, ariko hari ikintu Imana yazikoreye gikomeye, hari ikintu Imana yagukoreye muvandimwe. Icyo kintu ni ikihe ngo ni uko yafashe ubwo bwambure bwabo, ni uko yafashe ubwo bunyabyaha bwabo, ni uko yafashe ubwo bujiji bwabo, ni uko yafashe ubwo bupfapfa bwabo, irangije iragenda ibubara kundi ari we mushumba wabo, iragenda ibubara ku mwungeri wabo, irangije ayimuhanira kugira ngo izo ntama zibashe kugarukira mwungeri. Nuvuga Imana iby'izo ntama byose yabishyize ku mwungeri wabo, umwungeri wazo
niwe mugara gukiranuka w'umunyamibabaro irangije imana irabimuhanira. Petero wa mbere cica kabiri mu 25 haravuga ngo kuko mwari nk'intama zizimiye ariko none mukaba mwaragarukiye umwungeri w'ubugingo bwanyu ariwe murinzi waho. Uyu nguyu niwe intama zagarukiye umwungeri kubera ko umwungeri ariwe ubikoreye ibyaha byabo. Yego, ibyaha byacu bikwiye guhanwa, ibyaha byacu bikwiriye igihano rwose. Niyo mpamvu Yesu ari kuvuga ngo Uwiteka yamushyiriyeho gukiranuka kwacu twese. Yego rwose, ibyaha byacu bikwiye guhanwa mbere y'Imana itabera. Niyo mpamvu yamushyizeho igihano cyacu, yamushyizeho ibyaha byacu bigendana n'igihano cyabyo. Yego, ntago Imana yafashe ibyo byaha byacu n'igihano cyabyo ngo ibibare ibihane intama. Oya, abwe bihanye intama, abwe bihanye umwungeri w'intama. Ni ibyo ngibyo Imana yakoze. Ntago Imana yahanye intama, abwe yahanye umwungeri wazo mu cyimbo cy'izo ntama. Mani magambo, koko yahanye intama, ariko si zo yahanye, abwe yahanye umwungeri wazo. Umwungeri rero ni wa mugara gukiranuka wapfuye yishyura icyo kiguzi izo ntama zibereyemo Imana. Yewe n'umwungeri ubwe yarabyivugiye avuga yuko umurimo yaje gukora ari uw'intama ze gusa, kandi uburyo yaje kuwukora ni ukubapfira, ni ukwishyura umwenda wabo wose kugira ngo babashe kumugarukira nawe abageze mu rugo kwa Data amahoro. Yohani cy'icyacu 10:11 kugera ku 16 ubwo yarivugiye umugaragu w'umunyamibabaro ngo ninge mwungeri mwiza. Umwungeri mwiza apfira intama ze, ariko uragira ibihembo utari umwungeri mwiza, utari umwungeri bwite, kandi n'intama atarize iyo abonye isigarije asiga intama agahunga, isigari ikazifata ikazitatanya, kuko ari uw'ibihembo arahunga ntite ku ntama. Ninge mwungeri mwiza kandi menya izanjye zikamenya nk'uko Data amenya nanjye nkamumenya, kandi mfira intama zanjye. Mfite n'izindi ntama zitari zo muri uru rugo, nazo nkwiriye kuzizana, zizumva ijwi ryanjye kandi za umukumbi umwe zigire umwungeri umwe. Soza abavandimwe, nagira amabwire ngo biragaragara rwose neza yuko twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubutungane bw'Imana. Waba uri umupastori, waba uri umubishopu, waba uri umupapa, waba uri umupadiri, waba warakuriye umuryango w'abakristo, waba uko idini yose waba ukomokaho, byanditswe bya biravuga mu Baroma 3:9 ngo ni uko tuvuga iki, mbese turabaruta? Oya da, habe na gato, kuko tumaze guhamya Abayuda n'Abagiriki yuko bose batwarwa n'ibyaha. 23 akavuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Twese twakoze ibyaha, hanyuma umugaragu w'Imana imushyiriraho ibyaha byacu. Yari afite ibitugu bihagije rwose kubasha kwikorera ibyaha byacu twese ndetse n'ingaruka zabyo, kugira ngo abashe kuzuza ubutabera ndetse n'umujinya w'Imana twari dukwiriye twebwe abanyabyaha. Uburyo Imana rero yamushyizeho ibyaha byacu ni uko Imana yamuhannye ndetse imufata nk'aho ari umunyabyaha wakoze buri cyaha cyose twakoze, buri cyaha cyose namaze zakoze. Nuko Imana yamufashe, nuko Imana yamuhannye, yamuhannye nk'uko wakoze buri cyaha cyose: busambanyi, hehesi, ubeshyi, bwicanyi, ubugome, uruzi, ibintu byose, butinganyi, biteye isoni. Ibyo bintu byose Imana yamuhannye nk'aho ari we wabikoze byose. Kutuka Imana, ibyo byose Imana yimushyizeho, ibyaha byacu byose ibishyiriraho ibyaha by'abantu bose bazizera Imana ibishyira kuri uwo mugaragu wayo. Uyu mugaragu we wayo ubwo yapfaga, ubwo yababaraga akanapfa, yanyuze ibyo ngibyo yakoze byanyuze ubutabera n'umujinya w'Imana yari ifitiye aba bantu. Ni ukuvuga ngo imbere y'Imana umujinya wayo n'ubutabera bwayo bwarahagijwe, kubera yuko umugaragu w'Imana ubwo yari ari ku musaraba yenda gutanga, ubwo yaravuze ngo byose birarangiye, byose yarabirangije. Yego, umurimo we urahagije kugira ngo tube dutsindishijwe imbere y'Imana.
kugira ngo tube dukijijwe imbere y'Imana, kugira ngo tube duhindutse intungane imbere y'Imana, kugira ngo tube tubabara ibyaha byacu byose imbere y'Imana, kugira ngo tube duhawe kwakirwa kuzuye kw'iteka imbere y'Imana, kubera ko uyu murimo wiwe uhagije. Niyo mpamvu tuvuga ngo niwe wenyine dukeneye kugira ngo dukizwe. He is all we need to be saved. Niwe wenyine ukeneye kugira ngo ukizwe. Ntagukeneye imirimo yawe myiza ngo yagukize, ahubwo umurimo Kristo yakoze ni wonyine uhagije kugira ngo ubashe kugukiza. Guhakana ibi ngibi uvuze yuko uyu mibabaro n'uru rupfu yabigize ku bw'ubusa. Abagalati igice cya 2:21 aravuga ngo sinirengagize ubuntu bw'Imana, kuko niba ari amategeko ahesha umuntu gutunganira Imana, noneho urupfu rwa Kristo ruba rubaye impfabusa. Yewe, ibi nabyo urabyizeye yuko Kristo wenyine ari uhagije kugira ngo wiyunge n'Imana, kariho wikora ibyaha byawe byose akabihanirwa, hanyuma akaba ari nawe wabayeho ubuzima bwuzuza ubutungane bw'Imana, akaba ari we wenyine ukeneye kugira ngo kubareho ubutungane bwe, ube wemewe, ube wujuje igero fatizo cyo gukiranuka Imana isaba umuntu uzabana nayo. Nguyu wenyine ni Kristo wenyine gusa. Ese urabyizeye?